None waravuga ngo nge ngo nambaye imyenda ngo nayinyaye naba nambarana nawe simbizi ngicyo kidupfuye arambira ngo none ngo nge ku mafaranga 500 ngo njye kumufurishiriza nambwa rero nta mugoro nta muntu ufura amafaranga 500 ubura vomesha amazi none babifure ahita nkubita mvuze induru mu kuvuze induru nta muntu wantabaye naba nange kuvirana amaraso ariko kunkubita imitwe hahoza nkubita imigeri reko nahindutse urumva nange natamba kamye mfata urwemerwa ari ukumeza nange mpita mubagwa ni Rosa Muhimudu ndetse n'umugabo we Bienvenue batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Rwamara baraye barwana kugeza mu gitondo biturutse ngo kuba umwe yanyaye ku myenda ya mugenzi we bikaza kurangira kwihangana bibananiye bagahitamo kurwana nk'uko basobanura uko byagenze kugira ngo bashobore kuba bavushanya ibi bisebe umuntu ajya gutema undi bapfuye iki kwasanze ndyamye ese ko navukije induru bana baye ese ni umukobwa ura mugore tubana munzi ko yamuza ni imyenda ko yamushira hanze ngo baraduhungishije nago yagenda gufata urugi akarukusenya akafata ameza njye akajugunya hanze ese ko nabaguhunye inyamaswa ihunze igakinga nta wisanga yahungiye yera nkwe ngo inzoga yitwunguke ngo ni neta de simbizi ngo ifite agafuniko k'ubururu hanje ayimena mu mutwe ndo ndumwe bakunuka sinjya nyimwe ikina nani ni naje naje nago nyihakana yitahanye niwe namweye hayi ngo ngewe ngo nyene ngo nambu nyene nyanya nge nambarana nawe nge nyamu myenda yigute tumye ndewe ara namenye uyu ara namenye uyu no mutwe yankubise kuko yankubise mvugije induru mbura umuntu ntabaranya ese nkamba kamba mfata urwembe hayi mita mutema urwembe nacishije inzara imirwano yanyu yatangiye ku masasa ngahe eko kuma ngiye byari yatangiye neta ngo nge nanze kumugabura wagabura ibyo bataguhaye wajya guyiposha ariko mane sho byose mane nyiri mwenyiri babaza uyu mugabo ni igisambo ni igimutindi nabaguhaye iposhi munsi ku wa mbere azira kuri kwa gatanu kandi akora amafaranga mereka guteka ku wa kangahera ariko yatese amakaroni n'ibirayi icyumwe cya kirangiye ubwo sinjye reka reka sinshaka njye anyicishije kandi akirwa n'umusinzi akaba umusinzi kugira ngo turwane njye twavuye mu kabari tunameze neza rwose ako intandaro tugeze mu rugo turaryama ngenda sinzira bakomeza basaba ko ubwabo bakagombye gutandukana ngo kuko niba datandukana n'ubundi bazicana amaherezo urabona yanyu noneho njye amaherezo yanjye nawe sinshaka kubana nawe n'ubundi twabyaranye nakomeza urugendo rwe urumva uberuka yarankubise baramufunga yahamagaye murumuna wanjye yatanze inyuma ya murumuna wanjye ntabwo ngo nijye kumusabira imbabazi ngo uriya kamarade kuri pariki namukuye muri pariki nirumva ajya kumumanura arambwira ati mbabara ntabwo bizongera ariko nyangwa tuzicaye rero basi nakomeza urugendo rwanjye mu mizi rwanjye mu rugo rwanjye ni mu rugo rwe kuko urugo ubu ngubu wowe ngo urumwinjira ariko yaje anyinjira njye wishura urugo niba ari njye wishura urugo se uyu nguyu naba ndi umwinjira kuko kwirukana noneho byo oya ngo nuko njye mbamunamuhaye uburenganzira njye niba nagiye gushaka icyo kurya namubwira mugore wanjye genda ushake inzura aho uyibona umpamagare njye n'ishuri yaba yayibonye nkamubwira akira amafaranga wishyura inzu ngiye ndataha wabyemba ntiwishyure inzu ntabwo wari uzi ko mfite imitungo ugiye kuvonheta nawe wabonye rero aravuga ko atagushaka kuri ubu ngubu akeneye ko kuri ubu ngubu nanjye ndavuga ati n'imbere y'imana n'imbere y'abantu ninongera gusubirana n'uyu mugore nuzambona no mu nzira azantera amabuye ubwo ni umwicanyi ubwo nari gupfuye umunsi ntago ngipfuye rero ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru turi kuri aka kagari ka Rwamara twashatse kuvugana n'inzego izo ari zo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa bamwe mu baturage bagaragaje yuko bakagombye gutandukanywa burundu ngo kuko ntihatagira igikorwa nabo ubwabo nk'uko babyivugira bazicana kugeza kuri ubu ngubu Bienvenue na Rosa bakaba bari bamaranye imyaka 15 babana nk'umugabo n'umugore mu nzu gusa Rosa ngo akaba arusha Bienvenue imyaka 20 ari naho Rosa avugaga yuko atiteguye gukomeza kubana n'uyu mwana arusha imyaka 20 y'amavuko ngo dore ko aricyo gituma amusuzugura Remy Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge dutegereje abayobozi badukuye mu rugo kumva umwanzuro mfite mituweli yanjye ngenda agenda nivuze nawe agenda yivuze ku giti cye ari kindi ariko reka tubanze twumve ibyo abayobozi batubwira umwanzuro wabo niba ari kujya kwa muganga tujye kwa muganga niba kutwirukana mu mudugudu tugenda dukomeye kuko turababangamiye nanjye ubwanjye w'umuntu w'umugabo
bitewe no kuba muri aka gace batuyemo nta mavomo rusange ahari. Aba baturage baravuga ko bamaze imyaka n'imyaka bivomera amazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura muri aka gace, akaba ariyo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi, haba kuyanywa ndetse no kuyatekesha. Kibazo cy'amazi dufite twe tuvoma Mutobo nta rubine dufite mu rugo, nta niganwe muri kubona, turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma. Amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi, ubirebye ni mabi kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo, bari kugira gute ariko abo kumesa bababonye abatwari barabafataga. Tuvoma Mutobo, tuvoma Mutobo, nta robine tugira. Oya, ntabwo yuzuje ubuziranenge, nta voma rusange dufite ihari. Kubera igihe kitari gito bamaze bakoresha aya mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo, aba baturage ubwabo barivugira ko nubwo batizeye ubuziranenge bwayo gusa ngo barayamenyereye, kuko mu myumvire yabo wumva basa n'abatewe ishema no kuba bamaze imyaka n'imyaka bayakoresha, bakavuga ko ntacyo yabatwaye ariko kandi ngakaba ari amaburakindi. Ubuziranenge bwayo ariko dujye twatangiye kuyanywera hasize igihe, ari ukuvuga ngo wenda garatugwaze na ngo umuntu yarapfuye, kiba umuntu yarapfuye kera, azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu nta bugwayi bwaduteye. None se twayanga, none se ko nayanyweye kuva navuka ntabibyigwa n'iki. Nubwo bimeze bityo ariko, aba baturage barasaba ko nabo bakwegerezwa amazi meza n'amavomo rusange kugira ngo bareke gukomeza gukoresha iyo mazi mabi yo mu mugezi utembo wa Mutobo, kuko ngo batizeye ubuziranenge bwayo. Turasaba ubuvugizi hamwe nyine mugendaga muri leta natwe bakaduha amazi tukaza turasaba ubuyobozi kugira ngo bitugeze amazi meza. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buteganyiriza aba baturage, maze mu butumwa bugufi umunyamakuru yandikiye umuyobozi w'aka karere bwana Ramuri Janvier amubaza kuri iki kibazo, amusubiza ko ayoboye inama. Hagati aho mu gihe ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze bwagira icyo buvuga kuri iki kibazo, iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho. Nubwo aba baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimonyo w'akarere ka Musanze bavuga ko bamaze imyaka n'imyaka bakoresha iyo mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura mu gace batuyemo, gusa ngo ni ukubura uko bagira, kuko ngo nabo baramutse bagejejweho amazi meza bareka kuvoma amazi mabi yo muri uwo mugezi utembo wa Mutobo. Ubuze uko agira ntagwaga neza kebira karanda barara none umwagwe nitwa muziko mugira none ni twagira dute muri kano gace nta mavomo rusange ahari, nta vomo rusange dufite ihari. Gaston Irembere, BTN TV. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare bazwi nk'abanyonzi, bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abayobozi babo ngo babaka amafaranga y'umurengera bagamije kubahohotera mu buryo butandukanye. Ewowe, buriya waje ku munsi mubi, waje ku munsi mubi. Waje ku munsi mubi nuko batari bagera muno ngurebe noneho ngo indambarira abera muno bakoraga indambara bikaze byo baradukubita gukagira, ahubwo ngo baratureze turi abana babo. Igare ni ijyanjye naragiguriye, ahubwo bakanangubita ku gare ryanjye. Bo baje kuribika barangize kugukubita, baje nose baba babonye iryo gare bakagukubita, ahubwo barijyana mu biro barangize kugukubita. Ingufu zabaye nkeya zawe zabaye nkeya. Ariko se koko aba bantu barakubitwa? None si barakubitwa, ni kubera ko bakubitwa bagasubiramo n'ideni. Ideni ry'inkoni, ntari ideni ry'amafaranga, ni ideni ry'inkoni. Basigaragamo ideni ry'ingoni, waje kwishyura amafaranga bakabona bakaguha igare. Ngo uretse gukubitwa, aba banyunzi bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'amafaranga y'umurengera bakwa ngo badashobora gukorera no mu cyumweru kimwe. Ngubu njyewe nderaga urutugu, sinajya ndateye urutugu, tugahurira ngahariya ngo mbereze ng'ibihumbi bitanu ndanabikoreye. Hajya ayo mafaranga yaravahe ndayakoreye, none se ibihumbi 15 wowe wabikorera kuri gare umunsi wose? Yaba umunsi wose 15 wabikorera? Urukumva rero 15 ni ikirenga kuri twe ku banyonzi. Nk'ubu kuva mu gitondo abanyonzi bakoze hano nta wabigeze arenza amafaranga inoti y'igihumbi, none uramufashe umuciye amafaranga ibihumbi 15 yabikura he? Amafaranga akoreye ukwezi kose ayaguhereza.
bari kurengana bitewe nuko amaboko gabo gaba gashatse bya bintu barangiza bakabaca ikiguzi kirenza amaboko yabo kandi bari bakwiye kugira ngo uburenganzira bwo kubuvutswa bitewe nuko niba umuntu akoze agacinshuro ukaja kumutangira wakora amafaranga ntago bikwiye bari kurengana aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nta munyarwanda bagakwiye kuba gikubitwa abicyo nibwo umunyonzi yakosheje yagakwiye guhanwa hashingiwe ku mategeko avuga abo bantu bakubita abandi muri ya leta yacu ntabwo ibyo bintu bikibaho rwose ndabwo nubwo byaba bigomba kuba umuntu yakosheje yakoze icyaha wenda bamushikiriza ubuyobozi bakamuhana ariko ntabwo yaje kukubita umuntu inzego z'ubuyobozi tuzisaba twazisaba ko zaje zikurikirana ngabo bantu bahohotera abandi bakabakubita aba banyunzi bakomeza bavuga ko ngo ari bagenzi bo bahisemo kubireka ngo ahubwo bagahitamo kujya kwiba ngo barambiwe guhora bakubitwa ngo ndetse rimwe n'imwe bakakwa amafaranga batakoreye none se umuntu yagera aho aragufata agusubiza hasi ejo nawe igare wariparikada ukajya kwiba ukareba ko hari icyo wakiba wenda kikaguteza imbere abenshi niko babikora Itangazamakuru riganira na Zabonima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu yagize ati Ikibazo cy'abanyonzi niba nakurikiye neza abanyonzi abatwara abantu n'ibintu ku magare tuzakurikirana turebe dufatanye n'ubuyobozi bwabo ubundi byo mwavuze nta gihano cyo gukubitwa nzi kibaho mu mategeko mu gihugu cyacu ibi nibishya raza kubikurikirana niba harumo ibyo twabifata nk'urugomo niba haruwakubiswe niba haruwahohotewe inzego zibishinzwe tuzafatanya n'inzego zishinzwe umutekano ababigizemo uruhare bafatwe ubwo turahera ku makuru mwaduhaye dukora ubusesenguzi mu banyonzi niba hari nk'urugomo narwo tugerageze kuruca kuko igihano cyo gukubita no kurwana ntabwo kibaho mu mategeko tugenderaho icyifuzo cy'aba banyonzi ngo nuko ubuyobozi bwabafasha nibakomeze guhohoterwa ngo ndetse n'amafaranga y'umurengera bakwa agahagarikwa Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu